Reka mbasuhuze kandi mbifuze byiza mwe mukomeje kudukurikira kandi mudasiba kudukurikira umunsi ku wundi. Reka doreze n'ikaze abakunzi bacu bari muri diaspora aho bari, bumve ko tubaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Ni umuhanzi wakunzwe n'abatari bake, ariwe rero Ngabo Medard cyangwa se nyine Meddy, dore ko uyu nguyu yaciye uduhigo twinshi hano mu Rwanda by'umwihariko nyine ndetse no ku isi hose. Ku inshuro rero ari kubarizwa hamwe n'umuhanzi Element Eleeeh hamwe n'umubyinnyi rero mpuzamahanga Sherrie Silver. Abangaba rero bahuriye ku rusengero, dore ko abangaba bari bagiye gusenga, ubwo nyine uyu Sherrie Silver ndetse na Element Eleeeh bari kugirana ibihe byiza hariya nyine mu Bwongereza, aho bari kwitegereza rero imwe mu mikino y'igikombe cy'isi iri kugenda iba. Bahuye rero n'iri tsinda nyine rigari cyangwa se n'uyu muryango munini, umuryango nyine wa Meddy, dore ko bari kumwe n'umwana nyine. Bamwe rero bakibona aya mafoto bacitse urondogoro ndetse batangira no kwibaza icyo abakihishe inyuma y'uyu mubano w'aba ngaba, dore ko bamwe rero batangiye bibaza bati: "Aba ngaba ntabwo baba bicariye ubusa, ahubwo baba bari gutekereza ikindi kintu kinini baba bashaka kuzana muri industry nyarwanda." Ese wowe uratekereza ari igiki? Niyo mpamvu rero mbakubereye kugira ngo ubwire nyamukuru icyaba cyabiteye rero kugira ngo abangaba bahure, ari no ku nshuro ya mbere nyine bahure bose. Mwari musanzwe mubona Element Eleeeh ari kumwe na Sherrie Silver gusa, ubona rwose ko ari ibihe byiza basupportingana, ndetse murabyibuka ko nyine uyu Sherrie Silver yagaragaye no mu ndirimbo ya Element Eleeeh, indirimbo yise Tombe, akaba rero ari no ku mukino nyine wa England yakinaga nyine na Mexico, aho yabashije no kuyisezerera. Uyu Sherrie Silver ari no muri celebration, aho yari ari kumwe nyine n'uyu muhanzi Element Eleeeh ukunze rero kuvugwa hariya nyine mu gihugu cy'Ubwongereza, dore ko yagiye mu rugendo, aho bamwe batangiye kwibaza bati: "Uyu Element Eleeeh yaba agiye burundu akaba atazagaruka?" Ariko byitezwe yuko uyu Element Eleeeh yagiye muri projet yafatanyijemo na Kevin Kade bagiye gukoraho rero, ariko bakaba bari kugenda bahura nyine n'ibyamamare byinshi bibarizwa hariya, ariko cyane cyane bifite izina rikomeye hano mu Rwanda. Urugero rero ni nk'uyu nguyu Meddy cyangwa se nyine Ngabo Medard. Bamwe batangiye kwibaza rero niba baba bafitanye indirimbo cyangwa se bagiye gukora n'indirimbo ya gospel, ariko ukuri guhari ni uko nta ndirimbo bagiye gukorana nyine na Element Eleeeh cyangwa se nyine na Meddy, ahubwo byitezwe yuko umubano wa Element Eleeeh ndetse na Sherrie Silver uri gutumbagira, ejo bundi dushobora kuzabona ikintu kidasanzwe. Bamwe bakibaza bati: "Icyo kintu kidasanzwe ni ikihe?" Dushobora kubona umuryango mushya wubatswe na Sherrie Silver ndetse na Element Eleeeh, dore ko abangaba usanga bakunda gupostingana mu buryo budasanzwe, bagenda baca amarenga cyangwa se nyine babica ku ruhande. Ariko bamwe rero mu babakurikira hafi bavuga ko abangaba harimo akantu rwose, akantu k'urukundo ntabwo kaburamo. Uyu Meddy udaherutse gusohora indirimbo rero yatangaje yuko yitegura no gushyira hanze indirimbo, ubundi nyine akongera gushimisha abakunzi be, ariko nyine abakunzi bo muri gospel, dore ko uyu Meddy rero yamaze gusezera muri secular music. Meddy yabigarutseho mu kiganiro yagiranye n'igitangazamakuru cya B&B, akaba rero yagiye abavugaho byinshi ndetse agaruka no ku buzima bwe, avuga ko icyatumye amara umwaka wose adasohora indirimbo ari uko yabanje kwita ku bana be cyangwa se nyine ku muryango we muri rusange, dore ko indirimbo aheruka nyine ari Blessed, akaba ari indirimbo rero yakunzwe n'abatari bake. Uyu Meddy rero afatanyije n'umuhanzi Eddy Kenzo wo mu Uganda, baherutse no gushyira hanze indirimbo yise Gusa, akaba ari indirimbo bivugwa ko yakozwe kera cyane hafi muri 2019, ariko bakaba bavuze ati: "Reka twongere tuyisore." Ikaba rero yarakozwe uyu Meddy atarabasha kuva mu bijyanye na secular. Uyu Eddy Kenzo rero akaba yaravuze ati: "Reka tuyisore ubundi tuyihereze abakunzi bacu." Ni indirimbo ikomeje gukundwa ariko idafite amashusho nyine, dore ko ifite amashusho nyine y'ikoranabuhanga ry'ubukorano nyine cyangwa se AI, Artificial Intelligence, akaba ari indirimbo rero ikomeje kwigarurira imitima ya benshi. Byose rero turaza gukomeza kubikugezaho, gusa niba turakanda subscribe nagusaba kuyikanda, wibuka no gufungura inzogera kugira ngo byose byiza biri hano rero bijye bikugeraho gatanu kuri gatanu. Icyo mwabanye nyitwa Wakanda. Ndabashimiye.